Turabasuye mwese mudukurikiye twa Jean-Pierre Kagabo ikigano n'imboni musesenguzi tugiye guterera ijisho kubijyanye n'uburezi ariko si uburezi muri rusange n'uburezi bw'ibanze mujya mwumva mu Kinyarwanda bavuga ngo izijya gushira zihera mu ruhongore ariko ubwo n'izijya gukira niho zikirira tugiye kwibanda rero ku burezi bw'ibanze cyane ko kuva muri 2010 leta y'u Rwanda yashyizeho uburezi bw'ibanze bwavuye ku myaka 9 bugera kuri 10 n'ibirindi baza ko abize muri aya mashuri bamaze kurangizana za kaminuza bafite umusanzu batanga mu gihugu ariko kandi nanone mu minsi ishize hari impinduka zabaye mu bigo bishinzwe uburezi mu Rwanda tugiye kwibanda rero kuri iki ku rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze REB turebe ibikorwa bikorwa uko bihura na gahunda y'igihugu kihaye niba koko bizafasha kubaka umunyarwanda uzubakirwaho ubukungu bw'igihugu ndi kumwe na Dr. Nelson Mbarushimana umuyobozi mukuru wa REB mbahaye ikaze koze cyane ndi kumwe kandi na Madame Sharon Haba mukaba mushinzwe imikoranire cyangwa se guhuza umushinga USAID dusome neza harya tunoze gusoma ariko ubwo twabikora dusoma neza mukabihuza n'inzego za leta ariko nanone ntago muri bashya mu rwego rw'uburezi mwagize inshingano ziremereye wabaye umunyamabanga wa muri ministeri y'uburezi tubahaye ikaze rimwe namwe lewa mugenzi mushinzwe umuyobozi w'ishami rishinzwe imicungire ndetse no guteza imbere abarimu barere mu Rwanda namwe tubahaye ikaze nafashe igihe kinini Dr. Nelson ikigo cyanyu REB ni kimwe mu bigo byabayemo amavugurura wenda wanatubwira ayo mavugurura yasize ikigo cyubatse gite gisigaranye izihe nshingano ese koko iki kigo cyumva gite uruhare gifite mu gutegurira igihugu abantu bafite ubumenyi n'uburere bikwiriye bizaba koko umusingi w'iryo terambere tuvuga igihugu gishaka kugeraho ya urakoze cyane ndatangira nshima ubuyobozi bwacu bw'igihugu bwashyizeho gahunda yo kuvugurura ibigo bishamikiye kuri ministeri y'uburezi uru rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze ari rwo REB intego rusange ni uguteza imbere ireme ry'uburezi mu mashuri y'uburezi bw'ibanze ayihariye ndetse n'ay'abakuzi ni ukuvuga amashuri y'inshuke abanza ndetse n'ayisumbuye aha undi mwihariko waje ni uko hajemo amashuri yihariye ni ukuvuga ko zimwe mu nshingano dufite ni ukureba amashuri yihariye afite abanyeshuri bafite ubumuga aha ngaha rero zimwe mu nshingano twari dufite tutagifite ni ugutegura ibizamini ni ugutegura ibizamini kubitanga kubikosora gutangaza amanota no gushyira abanyeshuri mu myanya ibyo byagiye mu kigo cyitwa NESA kikaba kibifite mu nshingano zacyo ndetse kigakora n'ubugenzuzi bw'amashuri aha ngaha rero muri uru rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze zimwe mu nshingano zacu dutegura tugatanga n'imfashanyigisho mu mashuri y'uburezi bw'ibanze tugashyiraho ndetse na gahunda yo kwiga hakoreshejwe ikoranabuhanga nk'uko twasigaranye amashami atatu hari ishami rishinzwe ikoranabuhanga hari ishami rishinzwe imicungire y'abarimu no kubahugura n'ishami rishinzwe imfashanyigisho n'integanyanyigisho aha ngaha rero izo ni zimwe mu nshingano zacu zo nk'urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze gukora uko dushoboye kugira ngo aya mashuri navuze habe hari connectivity abarimu bafite ibikoresho bakoresha bigisha by'ikoranabuhanga harimo smart classrooms hakabamo ama computers ndetse na connectivity ikindi rero dukora muri iri shami navuze rishinzwe imfashanyigisho n'integanyanyigisho dutegura imfashanyigisho tukanazikwiza mu mashuri yose dufite mu nshingano aho kugeza magingo yanga tumaze gutanga ibitabo birenga miliyoni 14 irindi shami dufite niyo gucunga abarimu TDM Teacher Development and Management ndetse na Career Guidance and Counseling iyo leo mugenzi akuriye aha ngaha rero dushaka abarimu twifatanije n'uturere bareba abarimu babura mu turere
hanyuma bakatubwira umubare twe tukabashaka hanyuma tukanabashyira no mu myanya icyo gihe rero tugakorana n'uturere kugira ngo imicungire yabo tuyinoze ndetse tukanabahugura ahangaha rero wenda no mu byo turimo muri iki gikorwa turimo muri aya mezi turi muri gahunda yuko uyu mwaka w'amashuri uzatangira mu kwezi kwa cyenda uzatangira amashuri yose afite abarimu afite abayobozi b'ibigo by'amashuri ku buryo igihe cyo gutangira nta cyuho na gito kizaba kiri muri aya mashuri muri rusange rero ibyo byose tubikora kugira ngo tuzamure ireme ry'uburezi turaza kubigarukaho neza madam Sharon Haba nabivuze uri umuyobozi ushinzwe imikoranire y'umushinga tunoze gusoma USAID umushinga USAID tunoze gusoma mukahuza n'inzego za leta uko inzego za leta zikorana n'uyu mushinga USAID tunoze gusoma ariko nanone kumufatanya ibikorwa mu rwego rw'uburezi bisaba kuba wumva neza aho igihugu kiva naho kigana iyo mureba uburezi bw'ibanze uko buhagaze n'icyo umuntu ushaka gufatanya na leta kiba kimushishikaje cyane nihe yashyira imbaraga urebye ku rwego rwubatse murakoze ahantu hambere ashyira imbaraga na hari ikibazo kurusha ahandi ku bijyanye rero n'uyu mushinga wa USAID tunoze gusoma dushingiye ku byo leta iba yagaragaje ko byihutirwa nk'uko umuyobozi wa REB yari abivuze hamwe muri ho ni mu myaka yo hasi ni ukuvuga mu mashuri y'incuke ndetse no mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza aho rero ni hamwe muho abafatanyabikorwa bashyira imbaraga hari n'ahandi ariko aho ngaho kubera ko nk'uko bivugwa ngo bipfira mu iterura niho umufatanyabikorwa USAID tunoze gusoma yashyize imbaraga za mbere wenda tugaruke kuri USAID tunoze gusoma no kuwita gutyo ngo tunoze gusoma ubwabyo hari ugusoma bitanoze bihari mwa mushaka kuvuga iki bikorwa binyirizina bihari ni ibihe bisubiza iki kibazo iyo tuvuze kunoza gusoma no kuvuga ngo hasanzwe hari ibintu bihari hari nkuko umuyobozi wa REB yabivuze hari integanyanyigisho ziba ziri mu mashuri hari abarimu benshi baba barashyizwe mu mashuri hari inyubako hari ibintu byinshi ariko iyo urebye uburyo nyuma y'igihe runaka umwana amaze yiga hari aho ubona ko bitaragera ku gipimo kiba cyarashyizweho mu ntego zitandukanye igihugu kiba cyarihaye aho rero niho USAID tunoze gusoma yinjiramo ikavuga iti reka turebe ese byaba bipfira hehe twakunganira hamwe muri ho rero ni mukubaka ubushobozi bw'abarimu ndetse n'abayobozi b'ibigo kugira ngo bashobore gufasha neza wa mwana gusoma ese atangiriye ku kihe cyiciro hashingiwe ku bipimo bihari azanye ubuhe bumenyi ese nyuma y'umwaka bugeze hehe nihe wakunganira mwarimu kugira ngo abe ariho ashyira imbaraga ese ni mu gusoma ku cyiciro ari mu cyiciro runaka yagombye kuba ari mu cyiciro iki n'iki nyuma y'igihembwe cya mbere cyangwa icya kabiri ubwo birinjira no mu isuzuma ubwo hamwe rero muho dufasha naho ni mu isuzuma kubaka ubushobozi kugira ngo abarimu bashobore gukora isuzuma bashyira abana mu byiciro ariko noneho batere n'indi ntambwe yo kugira ngo wa mwana washyizwe wasanzwe ari mu cyiciro iki n'iki nyuma yo kunyura muri gahunda ya nzamura bushobozi nayo dufatanya na REB kugira ngo ishyirwe mu bikorwa mu mashuri uwo mwana ave muri icyo cyiciro ajye mu kindi bityo azashobore gukurikira amasomo ye mu gihe kizaza ikindi cyiciro nacyo twibandaho cyane ni amashuri y'incuke turabizi ko iyo umwana atangiye neza amashuri y'incuke akazamuka bituma nyine imyigire ye izakomeza nk'ubu ngubu natanga urugero ko ejo twashoje amahugurwa y'abarimu bo muri iki cyiciro cy'amashuri y'incuke ndetse n'abayobozi babo kugira ngo bakomeze gufasha kiriya cyiciro nk'uko ubizi leta yashyize imbaraga nyinshi muri kiriya cyiciro cy'amashuri y'incuke nk'abafatanyabikorwa rero aho ngaho natwe twabonye harimo amahirwe
yo kugira ngo dufatanye nabo kugira ngo bari abana bari muri kiriya cyiciro bashobore kuzamuka neza. Murakoze cyane Leo Mugenzi, nabivuze urumubuzi w'ishami rishinzwe imicungire y'iterambere ry'abarimu n'ibintu bibiri bikomeye cyane. Reka duhere ku micungire iterambere ry'ubanza twarara ahangaha. Iki kibazo tuvugaho ni ikibazo cyatumye abayobozi hafi ya bose muri REB mu minsi ishize bakurwaho, kubera ko havuzwe ibitaragenze neza mu gushyira abarimu mu myanya. Ndetse rimwe na rimwe wicaye kuri iyo ntebe hari abavuga bati wicariye ku kirunga cyaguturikana isaha n'isaha. Mbere ndakubaza iyo ntebe wicayeho umva ntabwo bufite iyo utekereje ayo mateka. Urakoze cyane Jean Pierre, ntabwo badufite kuko iyo igihugu kiguha inshingano ukumva uburemere bw'izo nshingano ntabwo bugomba kugira, ahubwo ugomba kwishyiramo ubutwari kandi buriya hari n'ibifasha umuntu kugira ngo akore akazi neza. Izo nshingano zo gucunga imicungire y'abarimu nibyo, kuko ntabwo ari inshingano zoroshye, ariko icyo nababwira ni uko iyo abantu bafatanyije bakoze nk'itsinda ibintu byose birashoboka. Uyu munsi iyo tuvuze ko mu mwaka umwe n'igice hafi imyaka ibiri tumaze gushyira abarimu mu myanya 44, umuntu ashaka kwibaza atari kubundi mu Rwanda habaga abarimu bangahe. Ubundi mu myaka yose yari ishize twari dufite 65, bivuze ko twarengeje n'icya kabiri cy'abari basanzwe bahari. Izo rero ni inshingano zari zikomeye, ariko twakoze mu buryo nanone buboneye kugira ngo Abanyarwanda babone ko umuntu none abona akazi koko, yakoze ikizami yagitsinze. Aho niho hashyizweho uburyo bwo gukora ibizami mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ubu turashima cyane ko abarimu bose bashyiriwe mu myanya, wenda nko mu guhera mu mwaka ushize bose bagiye bakora ibizami imbere ya kompyuta zabo mudasobwa, barangiza gukora icyo kizami bagahita babona amanota ako kanya. No kubashyira mu myanya tugakoresha ikoranabuhanga, hanyuma nawo bitewe naho yasabye akarere nabwo agashyirwa mu myanya kandi akishimira ibyo abonye, ariko n'utabyishimiye akongera akatugana, kuko buriya mu micungire y'abarimu bihera biranyine mu gushaka umwarimu no kugeza ageze mu kazi. Hari abavuga ati mwanjyanye kure, birumvikana tukareba ibishoboka ko tumushyira hafi, aho bidashoboka tukamubwira kwihangana kugira ngo nabyo tuzabigereho. Mu by'ukuri rero navuga ko urugendo rwo gushaka, rwo gucunga abarimu, kubashaka no kubashyira mu myanya, tuvuga ko uru rugendo dufatanye n'inzego zose z'igihugu, cyane cyane inzego z'ibanze, Minisiteri y'Uburezi igafatanya cyane n'uturere, birumvikana kubashyira mu myanya, tukaba amabaruwa yo kubashyira mu kazi, aho bitinze gukorwa nabyo tukabikurikirana. Ariko nanone tukamenya niba na wa mwarimu twashyize mu myanya yahembwe. Ubu icyo twababwira ni uko umwarimu uyu munsi yashyizwe mu mwanya, ntabwo mu kwezi yashyize mu mwanya, mu kwezi wenda niba yashyizwe mu mwanya ku itariki ya mbere, ku itariki ya 30 bitarenze agomba kuba yahembwe. Ibyo nibyo turabikurikirana, aho habayemo ikibazo bitewe n'ibyangombwa umwarimu atabonye icyo gihe nabyo tukabikurikirana kugira ngo umwarimu azahembwe umukozi. Aho harimo ibibazo bibiri, hari uturere ngo hari ibyemezo byagiye gufatwa umuntu utinda guhemba mwarimu, hari ibyemezo bikarishye byagendaga bifatwa sinzi niba bikurikizwa cyangwa se abandi bakaba bahembwa nyuma mwarimu yahembwe kubera ibibazo byabagamo. Ariko hari n'ibindi byo guhemba abarimu babaringa, nduva na raporo y'umugenzi mukuru w'imari ya Leta yarabigaragaje ibyo by'umwabikemwe. Urakoze cyane. Uburyo tugenda tubisohokamo, navuga ko sinavuga ko wenda navuga ko ahantu nta runtu ruhari niba ariko nabyita, ariko ubu turimo gushyira uburyo bunoze bw'ikoranabuhanga twita Teacher Management Information System, TMIS. Ruvuga ngo ni uburyo dushaka gucunga abarimu bacu muri system, tukaba tuzi uhari n'udahari. Tumaze ukwezi kose mu gihugu hose dushaka koko tureba imibare y'abarimu bari mu mashuri, kuko hari n'abo twoherezayo ntibajyeyo kandi ntibabitumenyeshe, akaba ariho havamo n'icyo cy'uko bamuhemba kuko bamubonye kuri liste gusa. Ariko ibyo ngibyo turimo kubikemura mu buryo, kuko nitumara kumenya imibare nyakuri yo muri ibyo bigo tukabashyira muri system bose, mu by'ukuri tuzajya tubacunga ku rwego rw'igihugu, ariko dufatanyije n'uturere ku buryo nta mwarimu ushobora guhembwa ari baringa. Ikindi ni uko uyu munsi iyo akarere gatinze guhemba mwarimu, yivuze neza, ubundi inzego z'igihugu zasabye uturere ko umukozi w'akarere wese yagombye guhembwa umwarimu yabanje guhembwa. Ubu rero nk'uyu munsi nari ndimo gukurikirana uturere 30 hamaze guhemba uturere 29. Akarere kamwe katari kahemba nabahamagaye mbabaza impamvu. Hari utubazo bafitanye barimo kunoza, ariko ni ikintu dukurikirana munsi ku munsi. Bityo rero abarimu mu by'ukuri tukaba twavuga ko imicungire yabo
tuyitangira tubashyira mu kazi tukanayikomeza kuzageza naho bifuje kwimuka byo bita za mutation cya transfer naho tukayofashamo dufashe n'uturere ako karere se wasanze kubera iki katarabahemba akarere ka katarabahemba nta nubwo ari nibanga ni na karere ka Rulindo bura twebwe tuvugisha ukuri kugira ngo nibazo dufite mu burezi bigende bikemuka bambwiye ko ari ibibazo by'amaliste bakinoza hamwe na minicofin ariko bambwiraga ko bitarenze ejo bazahe ko batarahembwa se abari mu batarahembwa muri ako karere ndavuga abo bakozi bandi bo ntibarahembwa ko icyo ni ikindi umuntu yakurikirana ariko ubyo kuri ni wo murongo ubundo urakoze Dr. Nelson ubu burezi bw'ibanze tuvuga nari nabikomojeho kuva muri za 2010 ikurikiye diskuru z'umukuru w'igihugu ndetse nibyo yemera abaturage nuko uburezi bw'ibanze bwavuye ku myaka 9 bugera kuri 12 urabona ko hari igishoro kinini leta irimo ishyiramo ibyumba by'amashuri bigenda byongerwa umunsi ku munsi ese koko murabona igishoro leta ishyiramo ari nawo munyarwanda tuvanamo muri rusange turebye icyo ngicyo ya ibyo nukuri n'urugendo uburezi haba hari abafatanyabikorwa bagomba gufatanya kugira ngo ibi byose bigerweho ariko yurebye abasohoka muri basic education bakomeza kaminuza ikindi rero kubitureba nuko muri rwarwe gukomeza kuzamura ireme ry'uburezi hari nibyo natwe dukora nka REB turimo turashimangira ikoranabuhanga mu burezi kugira ngo ababasha gusohokamo babashe kuba bashobora kurikoresha hari gahunda twatangiye ya mudasobwa kuri buri mwarimu aho mu byukuri mu myaka mike iri imbere buri mwarimu azaba ashobora gukoresha ikoranabuhanga ikindi nacyo twatangiye gukora kugira ngo icyo gishoro cyagiye mu burezi tukomeze kugikoresha neza tunakibyaza umusaruro nuko ubu ngubu aho umwarimu wese ari ku rwego rw'igihugu ari no yamavugurura mwatangiye mutubwira turimo tunabwira n'abanyarwanda nuko ubu umwarimu wese aho ari mu gihugu ashobora kubona igitabo cyanditswe mu buryo bw'ikoranabuhanga kiri ku rubuga rwa REB n'umunyeshuri ikindi nacyo rero twatangiye gukora nuko mu byukuri umwarimu mudasobwa agomba kwigira nyambere kugira ngo abashe kwigisha neza muri rusange rero turimo turakora ibishoboka byose kugira ngo abarimu bacungwe neza kugira ngo babashe kwigisha neza kandi batange n'umusaruro kugira ngo cya gishoro kirimo gishorwa mu burezi abanyeshuri bavuyemo babashe kugira icyo bimarira bakomeze kaminuza nabo mu gihe kizaza babashe kugirira akamaro kandi banakagirire n'igihugu muravuga cyane ku bintu bijyanye n'integanya nyigisho ni ikintu gikomeye cyane kumenya ibyo abantu biga reka mvuge wenda nko ku kintu kiri mu mashuri yisumbuye ibyiswe combinations ugasanga umuntu wenda ariga amasomo abiri cyangwa atatu ane haravuga bati ibyo ntago biha umuntu ubushobozi kugira ngo azabe yagutse wenda ubwo wabigeranya n'abandi byo bize kera biga ibintu byinshi cyane iyo murebye iyo nteganya igisho mukara na za combinations cyane cyane ziri mu mashuri yisumbuye mubona koko zisubiza iki igihugu gishaka ku baturage bacyo ya mu byukuri zisubiza ibibazo abanyarwanda bafite cyane yuko hari zo dufite zijyanye na science aho nk'imibare uyivanga na physics n'andi masomo agiye atandukanye ahangaha rero dufite nk'ubu ngubu nk'ama combination ya science hari nka mathematics chemistry na biology iyo ni combination imwe mathematics physics computer science mathematics computer science na economics mathematics economics geography mathematics physics geography ndetse tukanagira n'andajyanye na humanities ayo ngayo rero umunyeshuri yiga amuha amahirwe yo kuba muri kaminuza yabasha gukurikira ayandi mashami ajyanye na science akaba ariho hazavamo aba engineer hazavamo abaganga abazavamo abinararibonye mu buvanganzo bugiye butandukanye tukaba rero dufite rwose icyizere tunabihamya yuko izi combination dufite na benshi twazizemo
abenshi twazizemo kandi umuntu ayikurikiranye akanekurikirana muri kaminuza ibyo bibasha kumuhesha amahirwe yo gukomeza uzi ikindi dukora nk'uru rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze nko ku banyeshuri barangiza icyiciro rusange tubanza kubasobanurira neza ko ari abanyeshuri urebye baba ari abahanga mu ndimi abari abahanga mu ma science icyo gihe rero tukagerageza kubaha orientation bitewe n'amahugurwa duhereza abarimu bityo umunyeshuri agakomeza muri combination akunda kandi azabasha no gukomeza muri kaminuza akayibyaza umusaruro akanagirira n'akamaro akagirira n'igihugu akamaro Madame Sharon turavuga uburezi bw'ibanze mwakomeje no kuvuga cyane cyane uhereye mu mashuri y'incuke ari naho ngira ngo hari ikibazo cyane wasanga amashuri y'incuke cyane cyane arimo abantu bikorera kandi abo bikorera hakajya nyine abishoboye kurusha abandi ndetse usanga amashuri anahenda iyo murebye iyo miterere y'ikibazo umuntu ushobora kubuhe kugira ngo n'umuntu usanzwe udafite ubushobozi buhambaye nawe abashe kugira ubushobozi kuri ayo mashuri azamuka ajya muri ayo mashuri umuti wa mbere navuga ko Minisiteri y'Uburezi yatangiye kuvuguta ni ukuvuga ngo iyo urebye uyu munsi ngira ngo nyakubahwa DG imibare arayifite kundusha usanga hafi buri kigo gifite primaire hagiye hashyirwaho amashuri y'inshuke buhoro buhoro ntago hose ushobora gusanga wenda ku iyo myaka itati hari ariko iyo ntambwe yaratangiye ikindi nuko usanga amashuri afite uburyo akorana n'amadini ari hafi aho ngaho ndetse n'abandi bantu baba bafite ibikorwa bitandukanye hafi aho kugira ngo bunganire ibyo bikorwa byabo ni ukuvuga ngo umuti wa mbere ni ukugira izo ngamba iyo gahunda kandi irahari ni nayo mpamvu nko mu mushinga USAID tunoze gusoma twaravuze tuti ko bitangiye twabyunganira dute kubera ko haba hari bumenyi experiences z'ahandi noneho tukaza tukubakira kuri ibyo bihari kubera ko iyo ntambwe yamaze guterwa ariho dufasha uko nabivuze mu guhugura abarimu ariko noneho no gushaka imfashanyigisho kugira ngo nahahandi biri bishobore kugira ireme koko wa mwana niyo yaba atabonye ya myaka itatu yuzuye ariko icyo yavanyemo gishobore kumwimura kimushyira umwaka wa mbere kurusha uko byari bimeze mbere kuri ibyo bijyanye no gusoma uzasanga abantu bakubwira bati hano umuntu asoma agacupa ibyo gusoma ibitabo ntabwo ari umuco ufata cyane ese ibyo bintu bigeraho nk'abantu babona ko byagiye umuco w'abantu mushobora gukoresha iki kugira ngo mubihindure abantu bumve ko umwana abyirukaho ko yumva gusoma bikunze ko abantu bazabwiraho nyine iyo usoma umenya byinshi kurushaho ukamenya no kwandika nibyo ntabwo umuco wo gusoma uragera aho wakabaye uri kugira ngo umwana nanabona akantu k'agapapuro katakaye aho ngaho ashake kugasoma bisaba ko abantu bahuza imbaraga ni ukuvuga ntabwo ari akazi ka mwarimu gusa ku ishuri n'umubyeyi n'inzego zitandukanye naboneraho no kuvuga ko hari n'undi mushinga witwa uburezi wacu USAID uburezi wacu nawo ujyana muri iyo gahunda yo kuvuga ngo bihere mu rugo noneho bibe inshingano y'umubyeyi ubuyobozi bumwegereye hafi aho ngaho kugira ngo wa muco ugende wiyubaka buhoro buhoro ariko icyo navugaho nuko hari intambwe nini igenda igaragara ubu ngubu navuga ko mu myaka yashize hari amarushanwa yo kwandika udukuru tw'abana yabayeho nayo yabayeho ku wundi mushinga wa USAID witwa gasoma umenye habaho ikintu cyitwa andika Rwanda na mbere yaho ni ibintu byagiye byubaka buhoro buhoro abana batoya baragenda bandika udukuru twabo turi ku kigero twabo ku kigero cyabo tugenda tunyura mu masuzuma atandukanye kugezaho udutabo inkuru 54 uyu munsi ziri mu mashuri zaranditswe n'abana bagenzi babo barimo barazikoresha ni ukuvuga ngo hari intambwe igenda iterwa ariko nyine ni ugushyiramo imbaraga kugira ngo bye gusubira inyuma ariko umuco rwose uragenda wibaka buhoro buhoro leo twavuga ku bijyanye n'abarimu no kuba abakubashyira mu myanya gukurikirana imibereho yabo navuga ntiby'imibereho byo byaba ikindi kirekire reka mbanze kuri iki ngiki cyo kubashyira mu myanya hari nk'ibigo bya urutyo kumva bakakubwira bati twe twabuze abarimu isomo iri niri ntirigira abarimu
ibyo bibazo iyo umuntu abyumvise nta niba abantu bagira ururimi rubi cyangwa se ni ibintu bishobora gukemurwa nyuma y'igihe kingana iki biba byatewe n'ikimbere na mbere mufite izihe ngamba zirambye kuri ibyo niba munabibona murakoze cyane ikibazo kiza kuko ni ikibazo kibazwa kuko kandi burya ikivugwa burya kiba gihari twaritwe twemera ko harabarimo cyane cyane ba mu masiyanse tutabonye mu kigero twifuzaga bivuze ko hakoreshwa ubundi buryo bwo kugira ngo abarimu abana babone ko biga wenda nk'umwarimu niba agomba kuba afite ishuri ry'abanyeshuri 45 bikaba ngombwa ko tureba kuri chargeure cyangwa se gahunda y'amasaha afite akaba mu masaha yakwiyongeraho kugira ngo aze gufasha n'abandi aho icyabiteye nta kindi nuko twashatse umubare munini w'abarimu koko mu gihe gito muziko twubatse ministeri y'uburezi yubatse ibyumba 22,555 bigaragara ko byaye twari dukeneye no kubona twe dukeneye no gushyira abari mu myanya umubare munini bityo rero buri hanze tujya tugana n'abantu benshi ari kubona abari mu 140 bamaze kujyamo ubu hari watekereza ko hanze twabona umubare nk'uwo cyane cyane ko twe tuza abari mu wacu barangiza umubare wabo buramba bavaye nk'urugero mu mashuri yacu ndere barezi ya TTC buri mwaka arangiza batarenze 3000 bari 2900 nabandi bivuze ko niba twarashyize bari mu myanya b'amashuri abanza na incuke arenga 2020 numwe namwe uwo mubare hano twajya kukura byumvikane ko hari hano hajya aba bibicyuho ariko mwari mubivuze neza muti ingamba ni izihe ingamba zirahari cyane kuko icya mbere nk'uko umuyobozi mukuru wa REB yatangiye bivuga dufite ingamba zirambye zuko mu ntangiriro z'umwaka utaha mu kwa 9 abarimu bose bakenewe bazababonetse nta yindi mpamvu rero nuko twabitangiye kare ubu abarimu batangiye gusaba akazi muri ya system twabwiriye ya mifotra ku buryo kugeza kwa 5 tuzatumaze kubona abakandida basabye ibizami bya mbere bazabikora cyangwa se ibizami ku barimu bazabikora ku itariki 27 z'ukwezi kwa 6 birumvikana ko hazasigaye igihe kinini cyo kwitegura aho ari ikibazo cyo gushyira abarimu mu myanya ngira ngo mu turere abantu bishimiraga ko bishyirira abantu mu myanya kuko turere dufite ubuzima gatozi biza kugera aho hiyambazwa urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi aho hajemo amajwi n'ayande ese ayo majwi mwayakiriye muti aha amajwi uko tuyakira nuko buriya ikivugwa cyose nyine tukiza turagisesengura kandi noneho tukavugana na cyangwa se iyo bavuze ko mwabambuye inshingano zabo icyo ni ikibazo kibazwa cyane ariko biterwana n'imyumvire ya bamwe batari babyumvise mbere ntekeza ko kugeza uyu munsi dufite ururimi rumwe ko byari bikenewe mu by'ukuri bigaragara ko kuko byakorwa mu turere icyo gihe mu turere hakenerwaga abarimu bake cyane usanga abarimu 500-300 ariko ntekeza ko 40,000 n'abingayo bamaze kujya mu myanya akarere uko ari kamwe konyine katajya kubona umubare w'abarimu nk'abo ngabo iyo bitajya ku rwego rwo kugira ngo tubihuze navuga ko twashyizeho uburyo bwa coordination cyangwa kubihuza ntabwo ari ukuvuga ngo twabambuye inshingano 100% kuko ni turakorana ya myanya ibura nibo bayiduha gutangira gukoresha ibizami tuba turi kumwe nababwira ko n'uyu munsi kugira ngo dushyire abandi bari mu myanya mu mwaka w'amashuri utaha muri iyi weekend dufitanye umwiherero n'abayobozi b'uburezi mu turere abashinzwe imishahara y'abarimu n'umwe mu badiwo cyangwa ushinzwe uburezi naye mu karere kugira ngo tuganire no ku mibare nyakuri twifuza gushyira mu myanya mu mwaka utaha bitangirana rero mwohereje ahantu ntibahage ngo hari abo mwohereje ahantu ntibahage nibyo ari ikigo junasuye bajyaga bambwira ukuntu bari mutuhereza ntibagiye ngira amatsiko ahantu bita muri horezo mu karere ka Muhanga n'ahantu kuko kuri muhanda abarimu hari abarimu wo kuvuga bati ninjye ahangaha nzabaho gute mu by'ukuri hari abataragiyeyo tugashakisha uburyo noneho tubahinduriraho bishoboka hari nabo twagiye twemeranya guhinduranya umuntu akavuga ati ngewe nubwo mwanjyanya hari mugenzi wanjye nyamara nawe waza ahangaha bikamworohera tukabafasha ariko ahenshi ntibyakunze kubera umubare munini ubu rero icyo turimo gukora ni uko turimo gushikariza abafatanyabikorwa ari inzego z'abikorera kugira ngo tuzagende n'amacumi noneho tukabigarukaho turavuga ku mavugurura yabaye mu rwego rw'uburezi bw'ibanze n'izihe mpinduka byazanye ariko muranabizi ko inama y'abakuru b'ibihugu n'abaza guverinoma mu muryango w'ibihugu bikuruye kurimi rw'icyongereza Commonwealth inama izwi nka coga miregereje reka mwumve uko tubari iminsi
ngira ngo ntago mwabyumvise ahubwo mwabirebaga Dr. Nelson mu yozi mukuru wa REB mwigeze gukomoza kwikoranabuhanga mu rwego rw'uburezi urebye aho isigana ikoranabuhanga ni ikintu gikomeye cyane ariko urebye nanone imiterere y'amashuri yacu mu Rwanda wahoze uvuga smart classrooms ukavuga ibiki byose haratarageye umuriro w'amashanyarazi nizo computers zigeze gutangwa mbere ugasanga zibitse mu bikarito izo ni raporo za auditor general ubu mwakizeza mute ko ayo mafaranga leta nanone ishyiramo azakoreshwa wanavuze kuri zo laptop ngo zagiye zihabwa abarimu harabagiye bazita za positive bagiye bazinenga ko zidafite ubushobozi buhagije bwo gushyirwamo ibintu byose bakeneye wenda ibyo ngibyo wagira icyo bitubwiraho urakoze cyane mu burezi rero n'urugendo tuba turimo ruba rukomeje nk'uko ubizi covid ikiza yahinduye mitekerereze n'uburyo bwo gukora ibintu byose aho no mu burezi naho twasanze yuko mu byukuri kwigisha face to face umwarimu yigisha n'umunyeshuri bidahagije aho natwe twaganye ikora mu buryo bw'ikoranabuhanga aho dukoresha uburyo bwa blended mode aho mu byukuri abarimu batangiye kwigisha bakoresha ikoranabuhanga kugira ngo aho zose zigende neza aho ngaho rero byabaye ngombwa ko duha n'imbaraga izi za smart classroom smart classroom ubundi birimo computers zigera kuri 50 harimo na projector aho umwarimu aza akigisha akaba yakwigisha akoresheje amashusho abana bagakurikira ahangaha rero gahunda ihari no gukomeza iyo gahunda yo gushyira za smart classroom subu zigeze he kuko iyo uga smart classrooms zigeze kuri 50% yigeze kuri 50% kandi no mu ngengo y'imari tugenda dusaba ko bemeza nabyo tubishyiramo aho hari na gahunda muri uyu mwaka yuko abari mu 2020 bazabona mudasobwa gahunda rero ihari n'ukugana ikoranabuhanga bazabona izihe mudasobwa bizagenda bite kuko nigeze nkubwiriza positive zitigeze basingiye gukorera anti campagne iyo company ariko antuka ibyo batubwira gavuga ko ziba zidafite ubushobozi bwo gukoreshwa nk'ibyo ngibyo byose muvuze byakora ya izindi zirimo ziteganywa zizaba zifite ubushobozi burenze izari zihari mu buryo binyura mu masoko kugira ngo zibashe kugera hano tubashe no kuziha abarimu ahangaha rero ni ikintu turimo dushyiramo imbaraga cyane yuko umwarimu ku rwego rw'igihugu abasha gukoresha mudasobwa department ya Leon ndetse n'ishinzwe ikoranabuhanga bahugura abarimu kugira ngo babashe kuzikoresha aho ngaho rero n'amahugurwa akazanoroha kubu ngubu rwose amahugurwa asigaye atangwa abarimu bari ku ishuri bagashyiramo internet amahugurwa agatanga ibyo bikagabanya n'amafaranga yatangwaga ahangaha rero muri izo nshingano dufite nuko mu gihe cy'imyaka itarenze 3 abarimu bose bazafite za mudasobwa birumvikana hari ibigo wenda biba bitaragera n'amashanyarazi ibyo byose ni ubuvugizi dukora kugira ngo ahatagira internet connectivity ndetse n'amashanyarazi aho hose bihagere kugira ngo izo mudasobwa zihageze zibashe gukoreshwa kandi zikoreshwe aho zageze se ntibazikoreshe bazibika mu bikarito ni bwa gahunda ya laptop a child ngira ngo buyara nahindutse sinzi uko mwayise ubu ngubu ni IST education aho ngaho reho byagiye bigaragara kubera kenshi hari amashuri yagiye akoreshwa abanyeshuri bakayegeramo ariko icyo cyarakemutse ku buryo n'izihari zatangiye gusaranganywa mu bigo by'amashuri bigiye bitandukanye kuri icyo kibazo kidahari ahubwo intumbero ihari ni ukuzongera no muri budget y'umwaka twarazongereye kugira ngo ari umunyeshuri yumva ko mu gihe akora ubushakashatsi bimworohera gushaka igitabo kiri kuri e-learning ya REB bikamworohera n'umwarimu nawe akabasha no gukora ubushakashatsi ko murabizi yuko umwarimu twifuza ubu ngubu nubasha gutegura note akazishyira mu buryo bw'ikoranabuhanga kuko gushyira muri note mu ikaye yuko z'ubushakashatsi nta kwa updatinga note cyangwa se
kuzijyanisha n'igihe biragorana ariko iyo bifite mu buryo bw'ikoranabuhanga cyane uko ari ubushakashatsi bukorwa buri munsi icyo gihe mwarimu bimworohera gushyiramo ibyaje vuba kandi akabasha gutanga ukoze hasi unyibutsibuye hari umubyeyi twarimo tuganira ambwira ko hari uburyo banenga mu mashuri cyane cyane muri secondaire aho bazanira umuntu nyine umwana bakabimuha gutyo muri ubwo buryo bw'ikoranabuhanga bati muzafotora muzafotoza abana ntibafate kwandika ukabona abantu bafite impungenge nda niba kwitwa twakuze twandika kuko abona umuntu afite impungenge ko umwana batazamenya kwandika kuberako babimuha byose muri ubwo buryo ntago mbona ko bishobora guteza ikibazo ahanga ntabwo bizateza ikibazo kuko mu byukuri iyo mwarimu anandika anasobanura umwana abayandika kandi rero ikindi tugomba no guhindura n'imitekerereze kuko yubonye uyufashe umwanya mwarimu wenda yanika kuri note yanika ku kibaho ugafata n'umwanya umwana afite note zanditse abwo mwarimu akarushaho kuzisobanura neza ariko hari nabakubwira ko uyu mwana yandika aribwo bifata kurushaho ibyo byose rero mwarimu bari mu nshingano ze kugira ngo iyo yandika hari yabaye imikoro bakaka dicte bakandika ariko byose akabifatanya kugira ngo umwana amenye kwandika ndetse amenyeshe amenye no gukoresha ikoranabuhanga rya buri munsi Madame Sharon ushinzwe ubufatanye bw'umushinga USAID tunaze gusoma n'inzego za leta kubera ko leta urayizi n'uwo mushinga urahuze ariko za ONG buriya zitanga raporo mu buryo butandukanye ni hehe mwabonye intege nkeya muri gahunda y'uburezi bw'ibanze ese muhabonye mwayivuga mwabivuga cyane hambere navuga deje yakoresheje ijambo ryiza ati ni urugendo iyo dushubije amaso inyuma muri uru rugendo rwa gahunda y'uburezi bw'ibanze mu myaka itari myinshi itagera ku 10 abana bashoboraga washoboraga no kumenya naho bari bari bake cyane noneho no kuba uyu munsi umuntu ashobora kuvuga ati abana bari mu ishuri ahubwo babaye benshi uyu munsi u Rwanda ruri ku mwanya wa mbere mu bihugu bifite abana benshi bari mu ishuri ariko barengeje imyaka ruri mu myanya ya mbere no kuvuga ngo hari abana benshi batari barize batari kuba bari mu ishuri uyu munsi bari mu ishuri no kuvuga ngo icya mbere cyo icyo ngicyo ni ikibazo cyiza kuko nibura uravuga uti abana hari ahantu bari nicyo ushobora kubafashura uramenya aho kiri rero ahantu ntabwo nazita intege nkeya navuga ko ahubwo ari rwa rugendo DJ yavuze icya mbere cyo kugira ngo abana bose baze mu ishuri naba wundi watinze kurijyamo yarigeramo akarivamo hakabaho gahunda yo kumukurikirana kugira ngo agaruke rero biterwa n'uburyo ureba ikibazo icyo ngicyo ushobora kukita ikibazo kandi mu byukuri ari igisubizo rero kubijyanye no kuba twabivuga cyangwa ntitubivuge ikambanze vuge ko nka USAID tunoze gusoma cyangwa se indi mishinga ifatanya n'inzego z'uburezi mu bihe byashize icya mbere ni ugukora no gukorana na leta mu byo leta ishyizemo imbaraga rero ntawe wabubwira kuko muba muri kumwe iyo igenamigambi rimaze gukorwa n'imishinga nayo ikajya gutegura aho izashyira imbaraga igendera ku byo leta yashyize imbere gahunda y'uburezi y'imyaka 5 iri imbere hakabaho kubijyanisha ndetse habaho n'ibikorwa birebire byo kuvuga ngo urugero niba hagiye gutegurwa imfashanyigisho n'integanyanyigisho mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza ubundi icyo kibazo kirangana gite tuzi ko umubare munini w'abana uyu munsi bari muri kiriya cyiciro rero niho imbaraga za mbere zijya no kuvuga ngo ntawe wabubwira kuko ibintu bamwabikoranye gahunda y'uburezi bw'ibanze bwavuye ku myaka 9 bukagera kuri 12 niba nibuka neza ishobora kubirengeje imyaka 10 ndizi neza ko hari n'abarangiza université aya mashuri agitangira rero kubona umuntu yigiraho yigiye primaire akayigira secondaire abantu baravuga bati ahangaha rero byo noneho nta kizavamo mu kureba kwanyu mubona
hari ikintu byasubije ku kibazo igihugu cyari gifite n'icyo cyari kigenda kivuga kiti aba bana batakomezaga muri secondaire baze bige imyaka 9 bikagera no kuri 12 byakemuye ikibazo kinini cyane navuga ko muri urwo rugendo nange nzi neza muri aba bana harabo nigishije uyu munsi nkuko bivuze bari muri za kaminuza bamwe baranarangije ikibazo ukirebeye gusa ku mwana umwe cyangwa se ku kiciro kimwe cy'abana wabureba hafi cyane bisaba ko ukurikirana urugero imiryango yabo bana banyuze muri urwo rugendo niyo wakwagura gato ukavuga uti abana batangiye muri iyo gahunda icyo gihe uyu munsi bari hehe cyangwa batajya muri ayo mashuri bari kuba bari batajya bari kuba bitwara dufate nk'ikibazo gisanzwe cy'umuntu uri mu rugo n'uburyo aje rugo rwe kuvuza umwana kukohereza nawe umwana we ku ishuri iyo bene uwo muntu atanyura muri iyo gahunda uyu munsi nawe ibyo ngibyo ntago yari kubikorera umwana we kuko ntabyo yari kuba yarabonye rero bisaba ko umuntu abyinjiramo mu buryo bwimbitse kugira ngo abone ingaruka nziza zavuye muri iyi gahunda rero navuze ko hari ikibazo nari nzi kubazaho cy'iterambere rya mwarimu hari ibyava mu mushahara ariko hari n'ibyava mu zindi gahunda zishyirwaho mu guteza mwarimu imbere wavuga ko mwarimu yateye imbere ubu ngo murakoze cyane ikibazo cyiza mwarimu yateye imbere kandi mu buryo butandukanye ubwo hari iterambere ryo mu mibereho ariko reka ntangire mu iterambere noneho ry'ubunyamwuga ubu ngubu abarimu dufite mu mashuri y'incuke n'abanza tufite n'amahirwe ko tumaze gushyira abarimu mu mashuri y'incuke barenga 1,600 muziko nkuko mwatanye bivuga ubundi nta nabo twagiraga mu mashuri ya leta bahembwa na leta turimo no kuzamura imibare abo barimu barafashwa icya mbere tubateza imbere tubarihira amashuri amafaranga y'ishuri 50% abiga muri za TTC buri mwana wese cyangwa umunyeshuri wese ugiye muri TTC ubu ngubu wishyurwa icya kabiri cy'amashuri cy'amafaranga y'ishuri icya kabiri iyo umwarimu amaze kujya mu mwanya ubu gahunda ya guverinoma nuko tubongera n'ubushobozi noneho bakajya kwiga kaminuza ba bandi nyine batigeze bayiga bafite icyiciro cya A2 cyangwa A1 tumaze kugera ku barimu barenga ubu muri uyu mwaka washize twashyihaye barenga 260 ubundi byari kuba 300 ariko hari ibibazo byavutsemo uyu mwaka naho tuganya turashaka ku 300 nabo babona bourse ibyo rero byose ni ibiteza umwarimu imbere ariko nanone hakabaho n'umwarimu sako buriya mu kwiteza imbere by'umwarimu hagiyeho nyine koperative y'abarimu aho ubu mwarimu abona inguzanyo ku giciro cyangwa se ku kigero ku nyungu ntoya ugereranyije n'andi mabanki ariko noneho hakanafashwa mu gucunga neza iyo nyunguzanyo mu gukora imishinga iciriritse hari abarimu bamaze kwiteza imbere mujye batanga ubuhamya bumaze borora inkoko haborora inkoko zikabateza imbere hari abacuruza mu buryo butandukanye ntekereza ko nabonye ufite uruganda rwa kawunga aha urumva ko mu by'ukuri mu byo leta ikora byose mu guteza imbere mwarimu itekereza ubwo buryo bwose ari mu kumuzamura ubushobozi bw'ubumenyi no kugira ngo yigishe neza ariko n'imibereho mwavuga ko umushahara ari mutoya intambara ya Ukraine itaraba ubu ngubu mwarimu koko ndatekereza ko niba mwarakurikiye na nyakubahwa Minisitiri w'Intebe mu kiganiro n'abanyamakuru yavuze ko abantu badashobora kwibagirana ari abarimu kandi mu by'ukuri ko leta ibatekerezaho aba barimu mu by'ukuri ubwo yabivuze mu buryo bwa politiki hejuru we bimbwire muri kinyatekinike nakumva hazakorwa iki muri tekinike nuko kongera umushahara umwarimu wenda ku kigero ntaramenya neza byo ni gahunda ya leta kandi ihora inabikora muziko hari 10% yongera ku mushahara w'umwarimu muzi hano mu rwego rw'uburezi ambwiye ati 10% sinye nyivuga kuko ntabwo ari amafaranga arenze ni 400 cyangwa 500 niyo mpamvu abarimu bahembwa amafaranga make mu mashuri y'incuke n'abanza bafitiwe gahunda mbere y'abandi bose kuko niho hari iki kibazo ariko nk'umwarimu mu mashuri yisumbuye umaze kugira 200,000 birenga ukamongeraho 10% ubu hari n'abamaze kugira muri 150 ho bigenda bizamuka ariko mu mashuri y'incuke n'abanza byo turabizi kandi ni umuvugizi dukora twebwe turabavugizi nk'uko mubivuze politiki y'igihugu turayizi twese kandi umurongo urahari dufite icyizere nk'abatekinisiye reka mbivuze gutyo ko hari kizahinduka
umwarimu rwoko agahangana n'ibiciro ku isoko nko bakunda kwivuga. Ni isoko rya mwarimu naryo ritekerezwa kandi naryo dushaka kugira ngo rikemure ibibazo bimwe na bimwe umwarimu afite. Ngira ngo yera turimo turasatana n'umusozo Dr. Nelson umuyobozi mukuru wa REB wenda murashingiye ku nshingano REB ifite mu karebaho igihugu kigana mu cyerekezo 2050 ariko ubwo tuzanza tukire muri 2030 na kangahe niki mubona gikeneye gukorwa mu buryo butandukanye n'ubwo twakoraga kugira ngo ibyo ngibyo abantu babashe kubigeraho. Urakoze cyane kugira ngo icyo cyerekezo tukigeremo no kugira ngo imyigishirize n'imyigire bigende neza mu mashuri hari igikwiye gukorwa. Hari uruhare rw'umubyeyi kugira ngo umwarimu azabashe kwigisha umunyeshuri amwigishe neza nuko umunyeshuri aza umwarimu akabona umunyeshuri kandi akazera no kugihe. Ahangaha rero kugira ngo ibyo byose tuzabigereho ubushake burahari ariko noneho umubyeyi agomba kumva yuko niba abyaye umwana agomba kumujyana mu ishuri kugira ngo abashe kwiga ari naho mu gihe umubyeyi abashe kumukurikirana gukurikirana umwana uwo mwana azabasha no kurangiza kugira ngo atanata n'ishuri. Icyo rero nk'urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze ni ugukomeza gukarishya ubwenge bw'abana dushinzwe dukoresha ikoranabuhanga tubashakira abarimu bashoboye kandi babifitiye n'ubushake hanyuma tukanashaka n'imfashanyigisho zigezweho kugira ngo umwana urangiza muri ubu burezi bw'ibanze aba ari umunyeshuri ushobora kwihangira imirimo kandi akaba ashobora no gukomeza kaminuza akazayitsinda neza akiteza imbere agateza n'igihugu imbere. Hari ikibazo nshaka kubaza yenda Nesa nibo bagisubiza neza ariko ubwuraza kutubwira uko mukorana. Twagiye twumva abana benshi bavuga yuko barangiza muri amashuri yisumbuye bafite ibintu bashaka kuziga muri kaminuza ariko ntibabihabwe. Rimwe na rimwe hari ibiterwa n'uko iyo myanya idahari cyangwa se bitameze bite ariko no kuva muri za troncome hari umwana wifuza combination runaka ntazihabwe. Sinzi niba ari mwebwe umuntu yabaza cyangwa ari Nesa ariko kubera ko mwemurera n'ubundi ntibyabuza yuko umwana muherekeza karinda agera ku byo ashaka kwiga ni ryari umuntu aziga ibyo ashaka kandi akunda career guidance umuyobora gute umuntu ujya ziga bya bintu we yumva nawe ashaka. Ya urwo nurugendo nkuko nabivuze ahangaho mu byukuri umwana yagakwiye kwiga ibyo yumva akunda kandi anashoboye kuko y'umuntu yize ibyo akunda anashoboye bimugiraho n'umusaruro mu gihe kizaza. Ahangaha ngira ngo hari uburyo bukoreshwa kugira ngo abana bagende bahabwa za combination uko bazisabye. Akenshi birakorwa naho bidakozwe nuko hari umwana batageze ku manota abasabwa bityo umunyeshuri akaba yakongera guhitamo akajyaho yumva ashoboye ariko ibyo byose birebwaho kandi bigahabwa n'agaciro. Hari n'ibigenderwaho kugira ngo umwana abashe kujya aho yasabye. Iyo atabigejejeho rero ubwo bamufasha kugira ngo abe yakomeza kwiga ibijyanye wenda n'amanota yabonye. Hari umuntu watwandikiye ati ikiganiro kiza rwose ati mbariza abatumirwa uti mu mavugururwa yakozwe abanyeshuri biga amasomo y'indimi bahisemo ko biga ubuvanganzo mu cyongereza literature in English ese babona urwego amashuri yacu ariho bikwiye cyangwa bagakwiye kwiga English ibi ndabivuga nk'uheruka muri kaminuza aho usanga umuntu wize icyongereza ariko mu byukuri atakizi habe namba usanga ikiboneza mvugo abanyeshuri benshi basoza amashuri yisumbuye batakizi kandi tuzi neza ko ari ingenzi mu rurimi icyo murakivuga iki ya hari changes zabaye mu gukomeza kunoza integanyanyigisho z'urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze. Mu byukuri dufite combination ya literature in English, French, Kinyarwanda na Kiswahili. Ahangaha rero nk'uko uru rwego mu mavugurura arimo ari kugenda akorwa kurushaho gushaka abarimu bashoboye kandi bafitiye n'ubumenyi. Ahangaha rero ni inshingano zacu gukomeza kunoza uburyo ki abarimu bigisha kugira ngo umunyeshuri asohoke azi kuvuga izo ndimi uko ari eshatu. Ahangaha rero bitewe n'ibyo yahisemo icyo gihe rero biba ari inshingano ze kugira ngo nawe ashyire hake
na mwarimu abikurikirane muri bya bizami namuha kugira ngo abashe kurangiza abasha kuvuga izo ndimi nkuko yazize mu masegonda makereka nkubaze hari icyo twatangajwe cy'abarimo bazava muri Zimbabwe mu bufatanye Rwanda afitanye nabo ariko hari nibindi birimo bikorwa hagati n'umuryango bihugu bihuriye ku Gifaransa OIF kugira ngo Gifaransa cyongere kigire imbaraga hari navuga ko kuba kitagira imbaraga ruko abantu batagikora muri za exit aho munateganya iki ya mu nteganya yigisho dufite ubu Gifaransa kirigwa mu myaka yose kandi none nkuko wabivuze hari abari mu bufatanye dufite na OIF umuryango OIF Organisation Internationale de la Francophonie udufite abari mu 45 ba supportinga cyangwa se batanga ubufasha mu matitisi aho ngaho rero tukaba dufite icyizere cyuko ari umusemburo mwiza uzatuma igifaransa gikomeza kwigishwa neza kandi kikanakundwa Murakoze cyane madam Sharon Haba hari umuntu wanditse avuga ati nk'umuntu umaze igihe mu burezi ngo mu nkubaze ibibazo bibiri atwikorana n'abahanga ritera imbere niko gusoma inyandiko zanditse ku mpapuro bisubira inyuma cyane abavuga ko byongera ubunebwe hari ukuri kurimo cyo ni kimwe cya kabiri wagira umushinga wongera uburyo bwo gukundisha abantu umuco wo gusoma kwandika no kurushaho gutekereza yanyura ngo nkikubaze nshingiye ngo kubunararibonye bwa bwishi mu burezi. Reka mpere ku cyambere nta bushakashatsi nzi bugaragaza ko kudasoma inyandiko iri ku rupapuro bitera ubunebwe. Bubaye buhari nabishakisha ariko ntaho mbizi ariko wenda nkurikije haba ariko gihe hari ubwo sinago kukubwira ngo dusigarane 10% mu byo twasomye tugasigarana 20% mu byo twumvise tugasigarana 30% mu byo twabonye tugasigarana 50% mu byo twumvise n'ibyo twabonye wenda twagendera kuri ubwo bwakozwe na Padre de Four ngira ngo byanaterwa n'icyiciro tureberamo reka mfate icyiciro cyo hasi ari nacyo dukoreramo cyane no kuvuga amashuri y'incuke nayo mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza iryo koranabuhanga icya mbere ntabwo rirahagira neza kuko ngo abana baracyasoma bisanzwe baracyandika cyane cyane ko nkuko mugeze kubivuga iyo wandika iyo umwana asoma agashobora no kwandika no kuvuga ngo hari bwa bumenyi bw'ibanze nyine aba agenda abona rero kuba abitakaza cyangwa atabitakaza nkuko nabivuze nanjye ngiye kwihogora muri ubwo bushakashatsi kugira ngo menye koko uko byagenda kuko aho ikoranabuhanga rigana nibyo uretse no gusoma mu ikoranabuhanga hasigaye hari n'ibitabo kuri audio wumva gusa ukurikira ku cya kabiri rero kijyanye n'umushinga wo guteza imbere umuco wo gusoma Minisiteri y'uburezi ifite urubuga rwitwa Soma Rwanda ruhuriyemo n'abantu bose bashaka guteza imbere umuco wo gusoma namusaba kwegera umushinga yose tunoze gusoma wenda kugira ngo tumubwire amakuru y'ibanze ku byo tubiziho ariko ashobora no kwegera yagira ngo ubwo ari yesayide uriya ari ikigega cy'abanyamerika yumvaga ariho hari akantu ariko umurongo mugari Soma Rwanda yibuhabwa na Minisiteri y'uburezi noneho abantu bose bari muri gahunda yo guteza imbere gusoma wenda mu masegonda make twavuze ku burezi bw'ibanze mu Rwanda iyo ubireba ukarebaho igihugu kigana n'ibyo igihugu kimaze gushyiramo urabona ute uburezi bw'ibanze mu bihe biri imbere n'isi igenda ihinduka ndabona bimeze neza cyane mushingiye ku byo mbona biri mu ngamba nk'uyu munsi navuga ko turi bamwe mu bagize ihuriro steering committee yashyizweho na Minisiteri y'uburezi yo guteza imbere foundational learning ubumenyi muri kiriya cyiciro cy'ibanze no kuvuga gusoma no kwandika no kubara no kuvuga ngo imbaraga nyinshi zirimo zirashyirwa hariya zubakira ku bindi byari bisanzwe bihari twishimiye kuba turi muri abo ngabo bagize urwo rwego ariko by'umwihariko nkavuga ko iyo urebye n'imibare uyu munsi ukarebaho twari turi mu myaka nk'itanu ishize reka ntange urugero rumwe mu Kinyarwanda isuzuma
ryakozwe muri uyu mwaka ushize ku misomere y'Ikinyarwanda mwaka wa gatatu hafi 85% ku ijana y'abana bari mwaka wa gatatu barashobora gusoma ku cyiciro gikwiriye ni ibintu byiza cyane rero niyo nashingira kuri iyo mibare gusa navuga ko imbere mbona ari heza bizatera imbere nakoze cyane rero ndabizi ko ngusabye kuvuga amasego na 30 bitakugora tubiziranyeho ariko turabizi ko mwarimu ari inkingi ikomeye cyane twese twanyuze imbere y'abarimu turanabubaha cyane rwose aho mudukurikira nta nubwo tuzi icyo twabishyura sinzi ijambo ushaka kubabwira mu gihe tuvuga uburezi bw'ibanze dutekereza ko mwarimu azaba afitemo uruhare rukomeye cyane wababwira iki dusoza iki kiganiro abarimu no kubabwira ko igihugu kibatekereza kandi tubakunda ikindi nuko abarimu batize uburezi tugiye kubafasha bose ku buryo umwankeke murayibakuraho yo kubira cyane rwose yo kuvuga ngo babuze uko bajya muri sako kubera kontra icyo turabwira ko barimo twabatekerejeho kandi gahunda turayabamenyesha vuba ku buryo mwaka utaha icyo kibazo kizaba cyakemutse ega natwe muzadutekereza n'akabanyamakuru turabarimo gukora ibyo bita education populaire reka mbashimire ikiganiro n'imboni musesenguzi twagarutse ku burezi bw'ibanze mu Rwanda twaganiraga nabo mu rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi ariko na USAID tunoze gusoma umushinga utanga umusanzu wa mugushikariza cyane cyane abakiri bato gusoma Dr. Nelson Mbarushimana umuyobozi mukuru arebwe mwakoze cyane Madame Sharon Haba mwakoze cyane rero mugenzi mwakoze mushinzwe imicungire n'iterambere ry'abarimu abashaka gutera imbere abarimu bajye baza bakurebe murakoze cyane kuri boss wawe Jean Pierre Kagabo mbashimire mwese mukomeze kugira ibyiza bye bye.